kuri mu ijambo nkwifurije gutunga ijambo La pola za la mande dostise ki de la wa ya la vile bostise mindai ijambo riremi kintu kitari kiriho tugenda kubwa ijambo hari imana yavuze ngo tugende hari imana yavuze ngo duhaguruke aho hantu uri uhari kubwa ijambo imana yavuze aho ugenda uhagenda kubwa ijambo imana yavuze niyo mpamvu mu bitekerezo by'imana wowe nturi impanuka abantu bakubonye vuba yubwira abantu ati giye mumbonye vuba ariko narindi ho kera batangira kubara imyaka yawe bakubonye uwo munsi ariko ubundi wari usanzwe uriho mu bitekerezo by'Imana Imana yari igufite yarizi ko uzavuka yarizi kuzabaho yarizi ko hari ukuntu bizagenda ukabaho ijambo rikugira umuntu ijambo uvuzweho n'umunyabubasha riguhindura umuntu w'ububasha iyi Imana ikuvuzeho ijambo hari ibyo yavuze ikurema hari n'iryo yavuze riguha ububasha mu bandi bivuga iki rero iyo ugiye kwakira impinduka mu buzima bwawe zo kuba uw'Imana ishaka kubawe irazika kuvugaho kubaho mu ijambo ijambo rireme icyizere ijambo rire mu buzima ijambo ni ikiraro ni bridge ni ijambo ni ikiraro kitugeza ahantu mu migisha yacu mu mibereho mishya ijambo rirakwambutsa reka gusunika reka kuvana mu cyico reka gushyira iki reka gushyira mu kindi reka tukurarikire kuzakuri irembo ryera tv irembo ryera tv Reka tubasuhuze shuti bakunze birembo ryera tubifuriza umugisha w'Imana ahantu muherereye hose no kuvuga abari kure ndetse n'abari hafi mu Rwanda no mu mahanga birumvikana iyo tuvuze dutyo tubashimire cyane ko mwakomeje kugaragaza ko muhagararanye natwe kuko mwemeye gukora subscribe ndetse mugakora na share mugakora na comment wenda nkuko musanzwe mubikora ni mu kiganiro rero ijambo ribeshaho iki kiganiro tuzatugikurikira ku irembo ryera nkuko bisanzwe kubera iki se kiswe ijambo ribeshaho ijambo ribeshaho nuko umuntu abeshwaho n'ijambo kandi agakomezwa n'ijambo ibyo rero ndagira ngo ukomeze ubane natwe mu bihe nk'ibi by'ijambo kuki se Bibiliya iyi dusobanurira ijambo itubwira ko ibintu turiho byose byaremwe n'ijambo kuba turiho twaremwe n'ijambo ariko twebwe tugira isumbwe Imana yaravuze ngo ibi nibibeho bibaho irema isi irema amazi ndetse n'ibindi ntabwo tujye muri detail nyinshi za buri kimwe cyose uko cyagiye kiba ahubwo turashaka kuvuga ko byose byagiye bibaho ariko beshejweho n'ijambo rero hari iby'Imana yaremesheje ijambo hari n'ibyo yaremesheje intoki zabo nashaka kuvuga ngo twebwe twari turi mu bitekerezo by'Imana na mbere yuko wehe ubaho buriya wari uriho mbere yuko wehe ubaho ugaragara kugaragarira amaso y'abantu buriya weho wari uriho ijambo rero ribeshaho Imana yari gufite mu bitekerezo byayo Imana yari gufite mu migambi yayo Imana yakwibwiragaho ibintu bikomeye yumva ko igufite babwire ko ntabwo hari ibintu biba mu bitekerezo byinshi kandi birebire ariko hakabaho n'ikindi kintu ibyo tubona bigaragara uyu munsi bigaragara mu buryo buri fizike byabanje kubaho mu bitekerezo rero ntabwo ikintu kibaho mbere yuko kibaho ntabwo ikintu kibaho mbere yuko kigaragara ahubwo kiba cyarabayeho mbere yuko kinagaragara icyo shatse kuvuga ni iki ntabwo wowe uri uwa none uri uwa kera mu mana Imana yagutekerejeho kera. Imana yakwibwiyeho kera. Imana ire mu burinzi bwawe utari wahagera. Imana ireme ibyo uzarya utari watangira kurya. Imana igishushanyo mbonera cyawe
Imana iragifite, Imana iragifite mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Kuba rero uri muri uyu mwanya muri iki kiganiro ijambo ribeshaho, ndashaka gusobanura ukuntu ijambo rituma umuntu abaho. Twaremwe mu ijambo, tugendera mu ijambo, tubaho mu ijambo. Imana irema ibintu byose, yabiremesheje ijambo. Ijambo ni ryo ritumye isi ibaho. Ijambo ni ryo rituma ikirere kiriho. Ijambo ry'Imana ko aravuze ngo habeho ibi, habeho nibi. Ibyo byose uko byagendaga bibaho byabeshwagaho n'ububasha bw'ijambo Imana yarivuze. Ijambo rikugira umuntu. Ijambo uvuzweho n'umunyabubasha riguhindura umuntu w'ububasha. Iyo Imana ikuvuzeho ijambo, hari ibyo yavuzeho ikurema, hari n'iryo yavuze riguha ububasha mu bandi. Bivuga iki rero? Iyo ugiye kwakira impinduka mu buzima bwawe zo kuba uwo Imana ishaka kubawe, iraza ikakuvugaho. Imana nihimbaje. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana risumba cyane ibyo wowe ushobora gutekereza, kuko ribeshaho, rizura, rikarema kandi rikaguhagarika ahantu utatekereza ko wahagarara. Tekereza impamvu zimwe ukwiriye gutekereza kuri iri jambo. Ijambo ribeshaho, twaremwe kubwo ijambo. Ningaruka ku muntu, imuntu Imana yamuremye mu buryo butangaje kandi bukomeye. Ni uburyo Imana yahaye umwanya, ni uburyo Imana yatekerejeho, ni uburyo busumbye cyane uko abantu babyibwira. Niyo mpamvu nta muntu ushobora kuza kwangiza umushinga w'Imana ngo Imana imwemerere. Uri umushinga w'Imana, uri poroje y'Imana. Imana yagutekerejeho, Imana yagutanzeho ibishoro byinshi. Niyo mpamvu ukwiriye kumenya imbaraga zikubeshaho kuhagaze mu ijambo. Hari ijambo ryavuzwe ngo baho, habaho n'irindi jambo ryavuze ngo tureme umuntu. Iyo icyo narishatse kuvuga ni uko Imana yaremye ibindi byose yabitegekesheje ijambo. Ivuga ngo nyamaswa zibeho, ibimera bibeho, amazi atandukane n'ubutaka. Ibyo byose byakoreshejwe ijambo. Ariko Imana igeze ku muntu, igiye kumurema, ikoresha ijambo, ikoresha n'ibikorwa. Bivuga iki? Yaremye umuntu mbere y'uko aremwa, yari ari mu bitekerezo by'Imana. Imana yari ifite nka poroje mu bitekerezo. Icyo cyari icya mbere. Imana yari igufite mu mushinga. Umuririmbyi yararirimbye aravuze ngo ibisiza n'imisozi bitari byatangira kuremwa. Imana yari idufite mu bitekerezo byayo. Buriya ni ukuvuga ngo turiho mu bitekerezo by'Imana, turiho mu mpamvu z'Imana. Imana itubeshaho kubera ko ishaka ko tubaho. Ni nacyo kintu ukwiye kubaha, ukanamenya, ukanasobanukirwa, ukanajijuka, ukanacyitaho. Tubaho mu bitekerezo by'Imana. Ibyo rero iyo wamaze kumenya ko turi mu bitekerezo by'Imana, bituma nta wakugirira nabi cyangwa utariho wikanga ngo ejo nzamerane, ejo bizamera gute. Imana ari gufite mu bitekerezo. Nyuma yo kukugira mu bitekerezo, Imana yagutekereje kukurema, donc kukugaragaza nk'umushinga ufatika w'ibigaragara. Ni ukuvuga niho yakuremye, ikuremera ahantu hatazwi, mu nda y'umuntu uravuka, akubyara atazi uwabyaye, wisanga ku isi, kandi uvukira aho utatekerezaga ko wavukira. Ndagira ngo nkubwire ngo
Imana tubayeho ku bw'ijambo ry'Imana. Tubayeho kuko hari yavuze ngo tubeho. Tubayeho kubera ko hari Imana yadutekereje tuza muri proje yayo, tuza mu mugambi wayo, turi mu bitekerezo by'Imana, icyo cyatumye tubaho kandi dufite impamvu zirenze imwe, zirenze ibihumbi zo kubaho. Iyo uganiriye cyangwa urebye amateka y'ibintu ndetse n'ibindi, usanga kubaho gufite ishingiro mu ijambo ribeshaho. Numara kumenya agaciro k'ijambo, ubu uyu munsi niba ubana n'umugore wawe, ubana ku bw'ijambo ryabaye hagati yawe nawe. Mwahujwe n'ijambo, wamubwiye na wagusubiza irindi. Ijambo rirabanisha, rirahuza. Kandi abantu bashwana ku bw'ijambo, bakaniyunga ku bw'ijambo. Ibirori byose bigira ijambo nyamukuru. Ibirori byose aho abantu bahuriye harenze umwe, hari ijambo nyamakuru rihavugirwa. Bivuga iki? Ni ububasha bw'ijambo. Ijambo rikugira icyo uri cyo. Hari icyo uri cyo mu bitekerezo by'Imana, n'Imana yakwise mbere y'uko ikugaragaza. Ariko ikindi kintu cyose uzaba cyo ku isi, uzakitwa n'abantu, ukigirwe n'abantu, uhinduke cyo kubera abantu. Ibyo ni byerekana iki? Ni imbaraga z'ijambo ribeshaho. Wakwitwa ukomeye, wakwitwa umunyacyubahiro, waba iki? Ijambo lelazo di ministiri girele, ijambo rirarema, ijambo ribeshaho. Ibintu byose Imana ibitegekesha ijambo. Iyi Imana ivuze ibiremye, iyi Imana ivuze ibeshejeho, iyi Imana ivuze ibishyizeho ikintu ngo ni redebo siwa, ni kibeho. Turiho kubwa ijambo, ijambo ribeshaho. Iyi Imana ivuze ngo uzaba uyu uruyu, ibi biremye, ibi bihagaritse, ibitegereje umuntu uzaza kubyuzuza. Murimbyi yaravuze ngo nimwizere uko bikwiriye, mugahagarara kigabo, muzabona kugira neza kuri mu ijambo. Nkwifurije gutunga ijambo. La pola zalamande dostise kidelawa ya la vire bostise mindai. Ijambo riremye ikintu kitari kiriho. Tugenda ku bw'ijambo. Hari Imana yavuze ngo tugende, hari Imana yavuze ngo duhaguruke. Aho hantu uri uhari ku bw'ijambo Imana yavuze. Aho ugenda uhagenda ku bw'ijambo Imana yavuze. Imana ivuze ijambo, ikavuga ijambo urubyaro, ikavuga ijambo umugabo, ikavuga ijambo ubuzima, ntabwo ibivuze urupfu. Ijambo ry'Imana rirarema kandi ribeshaho. Nushaka gukomera, igagukomera ukomereye mu ijambo. Nushaka kurama, igakurama ari kuramiye mu ijambo. Ramine le waze de postig dere. Ndumva mpawe guhanura. Nari ngiye kukubwira ngo ijambo nirikubesheho, ijambo nirigukomeze, wakira ijambo rikomeye. Ngo mbere na mbere hariho ijambo, ngo isi ngo nta kintu cyari kiriho, nta shusho yari ifite, nta bwiza, nta bubi, nta kintu cyari kiriho. Ngo ariko ijambo rivuzwe ni na nyiri ijambo, rivuzwe n'Imana ishobora byose, itegeka ibintu byose bibaho. Ibyaho bidafite ishusho, ijambo rirabirema. Imana nivuga gusa irarema ibyaha bitari ifite ishusho. Imana nivuga gusa irarema ibintu byawe utatekerezaga ko byaba bizima, byakira ubuzima. Imana nivuga gusa irahita izura ikintu cyose cyari cyarapfuye ku buzima bwawe. Tubaho ku bw'ijambo. Iyo havuzwe ijambo, nibwo ikintu kiba kigize agaciro. Ijambo rihuza abantu, ijambo rirema ibintu, ijambo niryo rirema ikintu cyose. Rero baho ku bw'ijambo. Leta monestire, nugomeza gukurikira iki kiganiro, ijambo ribeshaho, uzahumva ibintu byinshi biremereye kandi bigufitiye umumaro, kandi iri jambo rizakuramo icyizere utigeze ugira mu buzima bwawe. Akira ijambo, kandi ijambo rigukomeze, ijambo ritume ugera kure, ijambo ribeshaho. Ni bande twavuga babonye ijambo rikora?
ndashaka ko uyu munsi uri bu ijambo ryawe ryambara ibikorwa ryabi ry'Imana yakubwiye ryabi ry'umuntu yakubwiye ni ryambara igikorwa ijambo umuntu arivuga ari umuyaga ariko rikazahinduka igikorwa mu bitekerezo by'Imana harimo umushinga wawe ukomeye kuko Imana ifite ibyo yibwira ndagira ngo nkubwire umuntu yubaka inzu ariko yarayubatse mbere mu bitekerezo abayifite niyo mpamvu mu bitekerezo by'Imana wowe nturi impanuka abantu bakubonye vuba yubwira abantu ati giye mu mbonye vuba ariko narindiho kera batangira kubara imyaka yawe bakubonye uwo munsi ariko ubundi wari usanzwe uriho mu bitekerezo by'Imana Imana yari igufite yari izi ko uzavuka yari izi ko uzabaho yari izi ko hari ukuntu bizagenda ukabaho ibyo byatumye Imana iguhamiriza yuko ugomba kubaho kubaho biri mu nshingano zawe ariko ubeshejweho n'ijambo mu kanwa k'abantu bashobora gusohoka amagambo yica mu kanwa k'abantu basohoka amagambo apfobya mu kanwa k'abantu basohoka amagambo yambura abantu agaciro ariko mu kanwa k'Imana hasohokamo ijambo ribeshaho rituma umuntu yongera kubaho risubiza agaciro wakambuwe nkwifurije gutunga ijambo nkwifurije ngo ijambo ryongere rikubake kandi rigukomeze ijambo n'urufatiro uko ibintu byose ijambo rihuza abantu hatabayeho ijambo nta kindi kintu cyabaho ubwo tatabayeho ijambo twahinduka ibirage kuko buryo ijambo risobanura umuntu wari we ibyo umuntu avuga yenda gusa nabyo nushaka kumenya umuntu uzamwumvire mu byo avuga nushaka kumenya Imana ko itandukanye n'abantu uzumva ibyivuga irabikora ijambo ry'Imana rirarema donc iyo Imana ivuze ijambo ibiremye niwumva Imana ikuvuzeho ikivuze uzamenye ku isi kirema n'ikitari gihari iragihanga kikabaho Imana nihimbazwe Imana nihimbazwe ndagira ngo dusenge Imana tugushimira wowe udukurikira ni Cyprien hakiza Imana nk'uko tuba twabivuze muri iki kiganiro ariko nkwifurize kugomeza gukunda kubaho mu ijambo ijambo rireme icyizere ijambo rireme ubuzima ijambo ni ikiraro ni bridge ni ijambo ni ikiraro kitugeza ahantu mu migisha yacu mu mibereho mishya ijambo rirakwambutsa rikagusunika rikakuvana mu cyicyo rikagushyira iki rikagushyira mu kindi reka tukurarikire kuzakurikira ikiganiro cyacu gitaha tuba tuvuga ku mbaraga z'ijambo ijambo ribeshaho ijambo rizura ijambo rirema Yesu aguha umugisha Mana turagushimiye kubwa ijambo ryawe ryiza kubwa ijambo ryawe ritagira akagero kubwa ijambo ryawe ribeshaho alalabire fone destisaze enedoria ijambo ryawe rirarema abantu baravuze nawe uravuga ariko akenshi uvuga bacecetse ibyo abantu bijya byitwa urusaku ariko ibyawe byitwa ijambo kuko rirema ubuzima rikarema kubaho rikarema ubukire rikarema ubugingo rikarema umunezero rikarema ibyishimo n'uwari upfuye iyo uvuze gusarazuka n'uwari unaniwe iyo uvuze ahabwa imbaraga n'uwari uyobewe iyo uvuze uramuyobora mu ijambo ryawe nta mayobera arimo kuko ibyawe uvuga birasobanutse turagusabye kugira ngo ijambo ryawe ribeshaho ribesheho uyu muntu wasaga n'uhagaze ataza aho ari wasaga n'ugenda ariko ataza aho agiye wasaga n'uvuga ariko atazi ibyo avuga witekerezaga ko atariho ariko namara kumva ijambo ribeshaho araza kongera kwakira kubaho mutindiye ikiraro cy'ubuzima umwigize imbere mu mbaraga umuzure yakire kuzuka umuremere yakire kubaho awi haleluya urakoze kuko imbaraga zawe zikora cyane birenze ibyo utekereza
izina rya Yesu. Zura ibyari byarapfuye. Zura garagaza ibitari biriho. Mu izina rya Yesu, ibintu nibive mu magambo bijye mu bikorwa. Ijambo niryambara umubiri. Ijambo nirihabwa isura, ijambo nirihabwa ishusho, ijambo nirihabwa ubuzima, ijambo nirigaragare, ijambo nirikore. Watubwiye byinshi, watubwiye ibyo tugomba kubona, watubwiye aho tuzagera, ariko harageze ngo bive mu ijambo ry'umuyaga bihinduke ijambo ry'ibikorwa. Twakiriye ijambo rirema, twakiriye ijambo rizura, twakiriye ijambo ribeshaho, mu izina rya Yesu. Amen. Amen.